Umuvugo waba intwari, nanjye naba intwari. Mvuge u Rwanda, u Rwanda rwa Gasabo, u Rwanda rwanze hose, rwibarutse intwari, rwibaruka imanzi, rwibaruka imena, rwibaruka ingenzi. Rwanda rwacu, Rwanda rwiza, wagize intwari z'indajorwa. Waba intwari, nanjye naba intwari. Mumpe umwanya rero ndata intwari, nzivuga imyato, mvuge intwari zaruhanze rubu rwa Gasabo, mvuge ibigwi n'ibirindiro byazo. Umurava n'ubutwari nibyo byaziranze, ubutwari bwazo bwatumye zitsinda, ubutwari bwazo tubukesha kwibohora, ubupfura n'ubukotanyi bwazo bwagaragaye ku zuba no mu mvura. Gusa muri iryo kotaniro hashibutse inkotanyi. Waba intwari, nanjye naba intwari. Babaye intwari, natwe twaba izindi. Kuba intwari bisaba umutimanama, kuba intwari ntibisaba umutsima mama. Ntiwaba intwari udafite umurava, niyo waba ugenda muri V8. Ntiwaba intwari udafite ubwitange, niyo waba ufite ubwenge n'ibyo utanga. Ubwitange si ubwo disi. Kuba intwari ni ukwitangira abandi, apana inyungu zawe bwite, kabone n'ubwo wahatakariza ubuzima. Waba intwari, nanjye naba intwari. Ntiwaba intwari ukunda umugayo, niyo waba ufite amakamyo. Ntiwaba intwari udakunda igihugu, kabone niyo waba uri impuguke. Ntiwaba intwari urata amoko, burya twese duhuje inkomoko. Twimike indangagaciro z'ubutwari, ndavuga ubutwari bwokagwira, simvuga ubugwari bwokagwingira. Waba intwari, nanjye naba intwari. Mumpe umwanya nsingiza intwari, nsingiza intwari, ndata intwari, ndase Gisa wasize byose asanga usumba byose, ariko agenda arurasaniye. Nubwo yagizwe impunzi n'amateka, yabaye imanzi mu ntwari z'u Rwanda. Kubera ubutwari bwe twarabohowe, kandi twese nka bene Kanyarwanda turamushima cyane. Waba intwari, nanjye naba intwari. Mwami Mutara wa Gatatu Rudahigwa wari watuye u Rwanda, umwami uganje, si we wamuhinduye umwami ubaje. Ndagukeje wakijije Abanyarwanda ikiboko, kandi ntiwababwiye kurera amaboko. Waduciriye ubuhake mu Rwanda bwari bwazanywe na ba gashakabuhake. Mu ntwari urimena, kuko wamenesheje akarengane mu Rwanda. Waba intwari, nanjye naba intwari. Reka nkomeze nshime intwari, nshime abanyeshuri b'Inyange basaga n'Inyange, banze kunyanyagizwa n'Inyangarwanda, ahubwo bimika ubumwe, bubaha Ubunyarwanda, baba intwari. Abishi babo babura Ubuhutu n'Ubututsi, badukira Ubunyarwanda barabwica, nyamara ntibamenye ko hazashibukamo ndi Umunyarwanda. Ndi Umunyarwanda, amoko no, amoko no, ntaho yatugeza Abanyarwanda. Waba intwari, nanjye naba intwari. Mbakeje mwese manzi mwitanze mutizigamye ngo u Rwanda rwacu rwande hose, ijabo ryarwo riruha ijambo kugeza n'iyo mu mahanga. Mbashimye cyane namwe mena z'u Rwanda mwatumeneshereje umubisha, none dusharamye tutishishanya mu Rwanda umwe. Manzi namwe mena, mu gihe tugitegereje ingenzi, uwaba intore yaba nkamwe, maze akiga intambwe yanyu itarahushaga intego. Waba intwari, nanjye naba intwari. Banyarwanda, dufate imyenda dufite imyenda, twambare iyacu, twica mu bigunda dufite imihanda itarimo imyanda kandi itaduhanda. Kwita ku by'abandi birahenda kandi bisaba guhendahenda. Dufite intwari zacu, twiga ingendo yazo, nizo zaduhaye ituze none turatimaje. Kwitangira abandi tubigire umwitero, gukunda u Rwanda byiduhanda, kuko si amahanga niyahanda. Baharaniye ubwigenge n'ubusugire, natwe twarwanya ubukene n'akarengane tugatengamara. Ibyo byose ni ubutwari, si ubugwari. Waba intwari, nanjye naba intwari. Rubyiruko mubyiruka muraho, igihugu cyatubanye umubeya pe! Dore intwari zacu zaranzwe n'umurava, zanga ivangura kandi ntizagiraga ubutunzi, yewe n'izo zarava fo. Ndabizi kuba intwari bisaba umutima ukomeye, ariko natwe dufite umusaza yatugize abakomeye. Ngaho rero ndabahanuye, nimuhonoke mureke zahahiye koko zidafite intego, duharanire ubutwari tuzatwike nyuma twimanukire gitwari, n'ubundi intwari zirategura. None se rubyiruko, ko turi kumwe n'abo bitateye ubute, guharanira umuco w'ubutwari twe bitugora bite? Waba intwari, nanjye naba intwari. Munyemerere nsayuke nsiga, ariko nirinde gusiga nsayuka. Reka mbanze mushime Rudasumbwa, we washishoje akabona ko ari ngombwa dushyiriraho ceno. Ndavuga urwego rushinzwe intwari z'igihugu, impeta n'imidari by'ishimwe. None se ceno, mwebwe mutaducanze nimwacengera bitari bya ba bacengezi b'abashenzi, maze mugacukumbura ibigwi n'ibirindiro bye? Ndavuga uwo Rudasumbwa. Ndabizi afite inyota nyinshi, ariko mushyizeho n'indi y'ubutwari ntibyatugwa nabi Abanyarwanda. Ukuri gushirira mu biganiro, nako mu muvugo. Reka noyayo, waba intwari nanjye naba intwari. Ubwo maze gusayuka, munyemerere nsige nitsa, atari uko nsobwe n'inganzo, ahubwo nzabona aho nsubukurira igihe umusayuko wanjye uzaba wahawe agaciro. Rubyiruko, bana b'u Rwanda, iyi gwayo mu bugwari tubishatse twayihindura twayo mu butwari, maze tukaba intwari twese. Muhonoke, ubugwari si umuco, umuco ni ubutwari. Waba intwari nanjye naba intwari. Yari umusizi w'umunyamisango n'umunyamashyengo ukomora inganzo mu butwari bw'Abanyarwanda, Nshimiyimana Emile.